umuntu witwa Vava Dorimbogo yarambiye ngo umuntu wa mbere akunda mu Rwanda si igikabyo barabibonye ngo ni mama yavuze ya mahari ariko ni mama amoha ugira icyo mubwira ndabikora Gasaro TV turi bahavu usana se Janet benshi bari bamukumbuye hani wacu navuga tugiye kuganira nugaragaza umutware wa kabyarawe nagiye bina birimo tugoye kaze baha murakoze cyane sanga urasa neza cyane nk'umwami kazi kabisa merci na urasa neza ntabuzwa yirukanaga ya Ako sibanga ririye bazi tubwiye eh bazi mbwiye iba nkukoresha wewe Wewe no kuri abakunzi ba Bahavu ndabizi ko bafite benshi muze kutubwira ukuntu uyu mama masa kabisa neza ndakwishimiye Naye ndishimiye cyane kuza ku gasaro Kwatinze cyane Nago natinze ndibaza buraze nahageze sinese twagiranye hano Yewana umuntu witwa Bahavu mbere ya saa sita yari Bahavu kataje byari nakubavuga keza mbere ya saa sita nabanje kugirana umwana ku rukingo rw'amezi 15 rero niho natinze yakuze hajyuma Baha n'ubundi navuga ko ari gusupportinga abanshi barakuzi ariko n'ubundi sinema hejuru cyane navuga uracyakoresha imbaraga zikomeye cyane uri mu badamu navuga aba bahanga dufite sibyo uyu munsi rero nubundi mwaje inyamata nk'abantu bahiswemo ikinyarwanda kiragoye cyangwa se baturanyijwe reka wenshi iyo mvugo uri kwiyumva gute nyuma yo kubona abakunzi bawe mwabantu umwe nako wenda muraza kubibona abantu Bahavu bamushungereye biriya bintu wabyakiriye gute Je nabyakiriye neza cyane nyamata turabakunda cyane tubafite abakunzi benshi ya nabonye ko dufite abakunzi benshi ndanashimira cyane Rwanda Movie Awards yatekereje kino gikorwa kugira ngo tuzenguruke duhure n'abakunzi bacu ntabwo byoroshye kushobora kubipanga mvuge ngo filime runaka izazenguruka hana rero yakoze kino kintu ikaduhuza n'abakunzi bacu biba ari sawa byongera urukundo hagati y'abakunzi bacu nyine nibyo dukora cyane rero nabikunze kwateje imidugararo iyo banye bimeze gakuriye tubwize ukuri numva wumva wishimye cyane cyane ndishima cyane gumita mbona cyane yo kuko bari kumbaza impanga bimeze bite niki nkahita numva nyine binkora ku mutima ariko se uwa mugana impanga turabizi wenda ko impamvu nyinshi zitandukanye wagiye usobanura ariko se nta yindi filimu uteganya n'ubundi gusohora abakunzi bawe ndabona bafite kabisa inyota cyane ya filimu filime zirahari ahubwo nyine aho zigomba kujya ni kuri aba abakunzi bacu mutwumve kandi nanashimira cyane abamaze gukora subscription bari subscription aha bashobora kureba ubu ngubu impanga bareba my ex bareba filime zitandukanye dushyira kuri aba ni ukuvuga ngo nta yindi choice dufite abantu bakwiye kutwumva hwema YouTube ni igitemba wagiye wabwira ko bigoye no kuri filime ho n'ibindi bindi ni igishoro yes ntabwo byoroshye hanyuma abantu bakunda kuvuga ngo muzazirebere turamenyeje ko ubungubu bari kuzireba ari benshi kandi turashima Imana kubw'ibyo rero n'abatarazireba jya kuri aba jya kuri google wandikemo wa.aba.rwa hanyuma ukurikize amabwiriza urebe filime nziza wifuza ibi ni ugutera inkunga sinema nyarwanda umukinnyi wa filime umutekinisiye abantu bose bari mu ruganda rwa sinema ahangaha inzira turi gukora abenshi muzayikunda mu myaka iri imbere ya hariyo gatubutse kurenza YouTube nanjye nzeyo ugomba kuza ni ukuvuga ngo ibintu byose bitangira wubaka sibyo ntabwo uyu munsi ndumva nta n'ukwezi tumaze dutangiye gukira amafilime kuri aba ntabwo wavuga ngo ntarimo agatubutse n'iki ariko biriya ni isoko rigari rya sinema nyarwanda ni ukuvuga nk'abantu bazishyira kuri YouTube hari ubwo uzishyiraho ntizirebwe ukazishyiraho se ntibigende neza abantu bakwiye kwiyumvamo imbuga navuga ngo imbuga z'abanyarwanda bashyiraho ibihangano byabo kuko ni nabwo biba bifite security ya kuri bo bantu
Oya ni ukuri uri mu bantu bari bakunzwe kuri YouTube na filme yawe yari ifite views kabisa nyinshi. Kuri ntago ari bumbure. Kuri Frère Anne Jeannette ndi tayari. Yeah. Kutugezaho. Yego cyane. Ariko papa moha nubwo atari kuri kamera byumve yagabanye kugora zira prank azira turiza. Skari prank njye mbora nange. Unda, nubibona? Abakunzi bacu nzi bakunda. Skari njye nyirabare nkashiduka nikanze. Niba muhamagara ngo kuduheruka gukora prank. Nukuvuga Team Jeannette rero muhongeye mu bitekerezo. Ah, si byo rata. Ugiye mu herezi bitekerezo vuba turaweza ama prank ameje amashome. Turabakunda cyane nokuri. Ntago dushaka kubima filme, ntago nimwe tuzikorera tuzikora ngo twishimane namwe nkubu yo tuje hano twabona abantu bakunda ibihangano byacu biradushimisha ubona ko ibyo ukora bifite umumaro eh binafite umumaro society rero mu byumve ahubwo twubake birushaho sinema yacu itera imbere ijye ku rwego mpuzamahanga ya reka tureke kurambirana dusoza noneho ndabizi ko ukurakunzwe pe reka nongereho nange ngo urakunzwe pe icyizere kirangana gute kiri amadoko zayitsindira rwose tubwire icyizere kirangana gute buriya icyizere buriya rero shanza kimenya ho mu minsi itatu ya nyuma mu minsi itatu ya nyuma ubwo tuzahura n'abakunzi bacu ndibazanye tuzaba turigura n'abakunzi bacu n'ubundi muzindi ntara zitandukanye tuzahendera tubimenya buriya hanyuma gutora Janet natubwire abakunzi be ndabizi ko kugasara bariho benshi n'ukuri mu mushyigikire murabona ko n'umuntu navuga uduhasho niba ni mu ntore kuko code yange ni 18 ni nayo ni meho mfite kuri website ya Rwanda Movie International Awards rero umva mu ntore mukorera imana mukorera imana iki gihembo kibi cyacu igihembo cy'umukinnyi ukunzwe muri uyu mwaka vraiment twabahaye show dore dore uzaduha lift nzanamaho umunyenga nisho hari ikindi wakongeraho ubwira abakunzi bawe rero bagukurikiye abakunzi bacu rero ntabwo nagenda ntatanze promotion ku gasaro sibyo abantu bari bujye muri comment turafata babiri ba mbere bari bugire like nyinshi promotion irashyushye urakomanting turebe comment wakoze nziza sibyo ababiri ba mbere bari bugire comment nziza ziri bukundwe n'abantu benshi kurusha abandi nubwo ngo babyerekanira muri like bahawe like n'abandi nyine nyinshi babiri tuhe tubahereza promotion yo kureba impanga ni ukuvuga ngo turabahereza abonema y'ukwezi yes for free babiri shay promotion ndaza najye kwandika mu mail like nyinshi bakabya oye sandro toshka yamaze kugura ni ukuvuga ngo abo babiri rero ni kabisa mwandike comment nziza ziryoshye abari buzikunde baragenda bakoraho like hanyuma nugira like nyinshi kurusha abandi urahita uhereza amazina yawe sandra hanyuma sandra nawe biduhereze ubwo ni amazina na email na nimero yawe byonyine dute tuguhereza abonema shareka nsoze mu kibazo cya nyuma umuntu witwa vava dorimbogo yarambwiye ngo umuntu wa mbere akunda mu rwanda si igikabyo barabibonye ngo ni mama yavuze ya mahari ko ari mama amuha gira icyo mubwira ndabizi aradukurikira azabikiga yavuze ati mu bantu nkunda umuryango wa mbere nkunda ati ni papa ya maha na mama ya maha mana we uyivuze rye ko ntarabi mu kiganiro cyanjye ni ukuri mana we cheri vava merci beaucoup nayo ndagukunda cyane mama ngo dore imbogo de yes sha merci beaucoup mana nayo yavuze ko akundira iki ngo nyine muramushimisha ngo ama prank yayo ngo arayakurikira ngo mfite n'umwana mwiza akunda Frère Anne Jeannette ok unareba impanga unareba filime zacu sibyo vava We love you so much. Yeah. Thank you. Thank you, Sandra. Thank you.
Gasaro TV.